Murakoze cyane. Asante. Rero nagira ngo mbanze mbashimire iminsi mumaze hano mu myitozo, ibintu byiza mwatweretse, ibyo mwize, ibyo mwitoje. Ndabashimiye cyane, kandi n'abandi bose bari hano b'abayobozi nabo barabashimira, n'abanyarwanda barabashimira, kuko mubaha icyizere, ukagira umutekano, ukaryama bagasinzira, amanywa bagakora, bityo abahinzi bakeza, abatunze bakagwiza, abakora imirimo yindi y'ibyo bikorera bakunguka, n'ababyeyi banyu, n'abavandimwe banyu, n'inshuti zanyu. Witangiye rero mufite n'ubutwari, ibyo bibaha icyizere igitumye turi hano, nuko isi turimo, ibihe tugezemo, ubutwari n'ubwitange ntabwo biba bihagije, ariko nibyo by'ibanze, nibyo biherwaho, kandi murabifite. Hagomba kongerwaho ubumenyi, kumenya gukora umwuga uwo ari wo wose, ukawukora ukawunoza. Iyo bikunze bigasanga bwa bwitange, bwa butwari, ubwo umuntu aba yuzuye. Ingabo nk'izi, ibyo byose bihuye, ni ingabo zuzuye zishobora gukora umurimo uwo ari wo wose. Niyo mpamvu rero mumaze iminsi hano, cyangwa se mwigishwa gukora ibyo mwatweretse gukora, byerekana ibyakorwa, ibyakoreshwa igihe bibaye ngombwa mu by'ukuri, bitari iby'amahugurwa gusa, ibikorwa. Nibyo byerekana ibyakorwa cya gihe bya bindi mwaririmbaga abashaka u Rwanda, abarushakira inabi, abarwifuriza ibibi, barukura hesenye. Naho bafite barukura iyo ibyo bintu bitatu bihuye, iby'ubutwari, iby'ubwitange, iby'ubushake, byo ntabwo tugomba kujya kubitira ahandi. Turabifite hano, biturimo, biri muri kamere yacu, byo ntabwo twajya kubishakisha ahandi keretse kubiganira tukabyibukiranya gusa ko ari ngombwa. Ariko ibyo
kumenya iby'ibikoresho muri ubwo bumenyi nk'ibyo twabonye byo hari ubwo bigomba gushakwa ahandi hari n'ibyo tuzagomba kwikorera ubwacu uko ibihe bigenda bihita uko tugenda tumenya bimwe tuzabyikorera tuzajya tubikorera hano ntabwo ari ibyo tuzaduhara duhaha hanze ariko igihe tukibihaha hanze nabyo tuzabihaha rero ikindi cyatumye mbanziriza kubashimira nuko umwuga nk'uyu umurimo nk'uyu inshingano mufite yo kurinda abanyarwanda u Rwanda bidusaba byinshi birenze ibyo duhabwa mu buryo bw'ibikoresho mu buryo bwo guhembwa ariko ntibitubuza gukora ako kazi ubundi umuntu arebye ibyo abantu bakora mu mvura kuzuba mashyamba ahantu hose harimo gukomereka harimo kuruha harimo ibintu byinshi ubundi bavuga utari ko abantu bakora ibi ibyo tubaha ibyo babona birahagije ntabwo bijya umuntu agira aho avuga ngo birahagije kubera ko hiyongeramo bwa bushake no kumenya ko uyu mwuga uvuze byinshi birenze umuntu kuko ari iby'igihugu kurinda igihugu ntabwo byakorwa n'umuntu umwe biraturenze nk'abantu umuntu ku giti cye ariko kubera ubwo buremere nyine bituma abantu bemera bakitanga bagakora ibyo mukora mugakora ibyo mukora ubundi buryo bwo kwitanga navuga kandi mpereye kuri ibyo ngibyo nuko ubundi umuntu ashobora kuvuga ati niba ari imishahara niba ari aho abantu baba niba ari ibikoresho niba ari iki ushobora kubyongera twabikuba n'inshuro ebyiri cyangwa eshatu ariko kubera ko tuvuga igihugu tuvuga abagituye tuvuga ababyeyi bacu tuvuga abavandimwe bacu tuvuga inshuti zacu kandi bitari iby'igihe gito ngo ni ubu gusa ariko n'igihe kindi kizaza rwose ariko aba bantu nubwo bakwiriye kuba bahabwa ibi ngibi kubera ko tudafite amikoro ahagije kandi mu majyambere y'igihugu hagomba kubaho n'ibijya mu baturage abana babo bakiga ubuzima gushaka byinshi ibikorwa remezo ubuhinzi n'ubworozi kugira ngo babone ikibatunga ibyakabaye biza bikabongerera ibyo mubona bikenewe birasaranganywa bikajya aho handi iyo rero abantu babyumva neza ntabwo biba ikibazo nyine umuntu aravuga ngo
nabonye iki gice kubera ko nibindi byagiye bijyana handi naho hakenewe nagira ngo mbumvishe ko buriya bwitange buriya bushake navugaga ntabwo bigendera ku byo uhabwa wumva wari ukwiye ahubwo utekereza n'abandi ni nako bigenda niko mubigenza utekereza abandi ukavuga atari ko wafata umutungo w'igihugu wose cyangwa igice kinini cyane akagishyira mu gisirikare igisirikare cyacu kigahembwa neza kikabona ibikoresho byose gishaka kikabaho ko gikwiriye kuba kibaho niwo utekereza atyo muzima arongera akibuka atari ko se ati byose nibiza ha mu burezi ho haragiki kubera ko mu burezi hari abandi banyarwanda abanyarwanda babikeneye mavuriro ahantu hose hakorerwa ibintu bituma ubuzima bw'igihugu cyose bumera neza niyo gituma abantu basubira inyuma bati oya noneho reka tugereranye duhe n'aba bantu nubwo bakora ibintu birenze iby'abandi bakora ndetse batuma tubona n'umutekano wo kugira ngo ibyo bindi nabyo bikorwe ubwo twasaranganya icyo nshaka kugeraho rero kindi ni iki nacyo nigeze kukibabwira undi munsi kubera ibyo byose maze kubabwira ibyo dukora bidusaba byinshi biruta ibyo dufite ubwo bituma ukoresha neza bike ufite kugira ngo ushobore kuri bike kuba wakora akazi kanini nako karuse bya bindi wari ufite gukoresha ndashaka kongera nabyo mbibasobanura icyo bivuze ikindi bivuze ni ukuvuga ngo murareba nk'ahariya mwahoze mukorera imyitozo nanone aho mwarasaga abantu bameze nkatwe bafite amateka nk'ayo navugaga urabara sibyo ndetse iyo bigeze ku kazi nyako ka kandi ko ku rugamba nabwo urabara ni ukuvuga ngo kubara mvuga ni ukuvuga ngo isasu rigiye gusohoka riragusha ntabwo rinyura iruhande urumva icyo nshaka kuvuga nta mpamvu yo kugira ngo ugere ku ntego ari uko wabanje kurasa amasasu icumi kuko niba turi igihumbi hano buri wese agakoresha amasasu ijana ubu ukoresheje amasasu ibihumbi ijana sibyo isasu icyo rigura wakongera ugakuba sibyo iyo ugiye rero kurasa gusuka ubonye kuvuga ngo bya bindi bike wari ufite bizagushiraho vuba utaragera aho wajyaga sibyo n'abari ku rugendo uri ku rugendo imuze ikintu impamba murayizi impamba ntabwo yirya ugitangira urugendo sibyo
ahubwo urabanza ukagenda ukagera kure nuko bara ibirometero ugenze nibyo usigaje kugira ngo ube wabona iyindi icyo kimwe n'imikorere yacu bigomba kutujyamo bikaba nka kamere yacu ntabwo dufite byinshi ntabwo twasesagura niyo mpamvu dusaranganya mukabona bike mukuriye byinshi kubera ko dusaranganya tugashyira n'ibindi ahandi naho ntituhashyira byinshi bihagije buri gihe bihora ari ukutwubakira aho tubaye rero bituma dusubira inyuma tukavuga ngo ariko ibi bike tubibyaze umusaruro ahubwo mwinshi unabirenze nk'uko namwe mukora akazi karenze ubushobozi muhabwa buturutse muri bo muranyumva rwose amahugurwa rero n'akazi ibitekerezo bibiri inyuma ni ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo mbaho urundi rugero bamwe abenshi hano barabizi wenda namwe abandi mwebwe muracyari batoya cyane ntabyo muzi kera tukiba ku rugamba twarabaraga yabindi navuze mvuga twabaraga amasasu ugasanga umuntu umwe muri magazine afitemo amasasu icumi hajyamo 30 ari icumi ariyo ufite gusa ukajya ku rugamba ufite amasasu icumi mu mbunda ibintu bibiri kuvuga ngo ayo masasu icumi ufite urwana nawe wenda bafite n'ijana ariko bya bintu navugaga kugusha uwo mu rwana ntabwo bikwiye kuba bitwara amasasu ijana bikwiye bitwara icumi ubwo iyo ufite icumi gusa bigatwara icumi ubwo usigaye ni wowe ubwo worohereje ufite menshi ni wowe ari wowe sibyo icya kabiri twarayakoreshaga kugira ngo tubone andi nta rindi duka twari dufite twavanagamo amasasu murabizi n'ubu munsi mwagiye ku rugamba ugenda ushaka uwo urwana nawe ubwo birumva n'ibindi bigenderaho sibyo aha ushaka uwo urwana nawe ugashaka n'ibyo afite yarwanishaga akurwana sibyo biriya bibi byawe nta yandi mategeko akurikizwa ntaho bazagutwara mu rubanza ngo bagiye kukuburanisha ibyo ni ibyawe ntabwo ujya gufata ibindi bintu bitari iby'urugamba ushaka imbunda ushaka amasasu ntabwo ujya gusahura mu mazu cyangwa ik'ibindi bintu ibyo mvuga ni ibyo bindi ukurwanya ibyo arwanisha ushaka kugira ngo ubigire ibyawe ubihindukize ukomeze umurwanya sibyo ayo niyo mateka yacu yaba ubu yaba kera tukimeze nabi icyo gihe ariko noneho n'ubu ngubu tumeze neza kurusha icyo gihe inshuro nyinshi ariko imikorere ni ya yindi byubakiraho sibyo turumvikana rero ubushake
ubutware ubumenyi kumenya cyakane niyo ufite ubumenyi uko bukoresha ni ngombwa yiyongera kuri ibyo bindi bikaba bindi ubumenyi amenya amenya gukoresha intwaro kamenya gukoresha uburyo bwa ari bwo bwose kubimenya gusa ntibihagije iyo udashobora kubikwa cyangwa kubigenderaho sibi umuntu wese ufata imbunda warize kuyihambura urayikongeruka urayifunga ukayifungura ukayikoresha ibyo ushaka ariko iyo bigeze kurasa ntabwo abantu bose barasa kimwe sibyo ariko tugomba kurasa kimwe duhereye kuri bya bindi navuga kuvuga ngo urabara kandi kubara ni uburyo bwinshi urabaraga unirinda nawe urashaka kubaho sibyo y'u Rwanda ntabwo abantu bagenda gusa nk'ibintu uko bigenda abantu babaho babereye kubaho no muri ibyo bihe bikomeye u Rwanda kugira ngo ubeho ni nayo mpamvu ibyo ukoresha ubikoresha neza kugira ngo ubiguhe ikivamo kibereye icyo washaka sibyo iyo rero ni RDF abo ni ingabo zacu iyo niyo mico yacu ibyo bijyanye n'imikorere yacu nanone byaba mu bihe byashize byaba ubu byaba igihe kizaza kiri imbere n'igihe tuzaba dufite byinshi kuko uko umwaka ushira ni ku igihugu kigenda gitunga ibirenze ibyo cyari gifite umwaka ushize n'igihe tuzaba twageze kuri byinshi nta byinshi mu mico yacu byo kwangiza ahubwo twabibonye byabaye byinshi byongera kuri bwa bushobozi navugaga abantu bakwiye kuba bafite tudashobora kubona uko tubyifuza ni hariya bijya ntabwo bibi byo kwangiza nta kazi rero katunanira na busa igihe ibitekerezo ari bizima imico ari mizima nta kazi katunanira na busa niyo mpamvu byumvikana ngo ibyo mujya mwumva hirya no hino bishobora bizarangirira mu byifuzo gusa bashobora kwifuriza u Rwanda nabi bakavuga ngo u Rwanda waduha ngo rumere rutya ajya ajya agenda haraguze asenge akora ibyo ashatse akomeze yifuriza u Rwanda nabi ibyo ariko umunsi hagize uwibeshya akatwishoraho ntabwo azasubiraho yaturutse ntabwo byakunda tuzamugumana hano yaba muzima yaba atari muzima niko byagenda icyiza rero ni uko mu mico yacu nanone nta mpamvu nta bushake
ntabwo dushotorana dushotorana murabizi ntabwo ingabo zacu zibereyeho gushotora ndetse nabadututse nabatwanduranyijeho iyo bitaragera mu murongo birenga turabihorera sibyo ariko nibwira ko hari aho ibintu byagera cyane cyane iyo byagusanze iwawe ntabwo wabyihorera ibizadusanga hano rero ntabwo tuzabyihorera niko umwuga wacu tubwira ibyo tuha twitegura ariko abantu ibya mbere umwitegura wa mbere uba ku bantu ibikoresho byo ni ibikoresho wabigura wabishakisha hirya no hino ariko abantu abantu ntabwo ubagura abantu n'imico yabo n'imikorere n'iki ibyo nk'uko bitagurwa niko ari bo duhanga amaso ari bo dushyira imbere abantu nagira ngo rero muri uyu mwanya mbashimire mbizeze ko ibyiza biri imbere kwa kundi tujya tuvuga sibyo ubu turagerageza hari ibitaboneka cyangwa bibonekera igihe dushakiye ibyo abantu benshi bifuza tugeraho bikeya ibindi bikazaza hanyuma ibyo mujye mubyumva ko ariko bigenda unabyumve ko kandi nibyo bizakomeza iyo myumvire nibyo bizatugeza kure kumva ko iteka iyo twumva ikibazo tukagishakira igisubizo tukamenya ko hari impamvu zishobora gutuma bitindaho gato icyangombwa ni uko abantu banabibasobanurira bakabibabwira icyo gihe abantu mu mutwe baba bumva neza aho tuva n'aho tujya n'ibigomba gukorwa nagira ngo rero nsoze nongera kubashimira mbifuriza imirimo myiza mbifuriza ibihe biri imbere byiza turajya muri Noheli umwaka mushya byose ndabibifurije bizaba bire bihire muzagira ubuzima bwiza n'abantu Okay, twongere tushyushyemo gato hanyuma mbareke mujye kuruhuka.